ukabyira kubona familie yawe ikomeye ariko ugahangayika kandi iwanyu bakomeye izo ni imbaraga ziba zikuboke uwo mu daimoni bagande bamwitatura wase cyangwa ava ku sente urumva ni ukuvuga ngo ni umudaimoni ukwemerera kwakira ariko ntibitindemo ibyo wakiye ntutinda nibyo wakiye none abantu nabo bareba kure ni bakeya ariko bamaze kumenya uburyo ushobora kwikuraho iyo minyururu hari ikintu gikorwa urugero umuntu yamamagaye ambwira ndi Texas wabuye Texas simaze ikora mu gihe America ni ahubwo arambwira ati je mfite umwaku kandi mfite nakazi keza ariko mfite umwaku ndamubaza ari wewe n'umwaku niki cyazanye ikindi n'ubu ntaransubiza iMemoro TV Imana ubwo yarivuye ngo nzatura muri mwe muri wowe ngendere muri wowe ngendere muri wowe horere muri wowe kandi bibiri igaragaza ko Imana ari nini idashobora urumva ni ibirenge byonyine isi ni ibirenge y'ibirenge byayo ni nebe nicara isi ni ibirenge gusihashyira kandi bikuzura isi urumva nago yapfa kuza yose ngo ntago bikunda urumva rero niba jewe ndi Imana ingendera mu yose ikankuriramo yose ikamvugiramo yose njewe ndi munini kuruta isi ako kanu ndakumvise none urumva iMemoro TV iyo ufite power y'Imana ibintu byose bigenda byigaragaza urumva kwari ukuntu abantu baza kwishe mu rusengero ubundi birabintu byo kubyo mu rusengero imbere wasaga mu rusengero bakakunyuza hariya mu idirishya ariko ubu ngubu kubera sisiteme ari babandi bahari imbere na babandi bahe baba baje bafite sisiteme bari gukoreramo na bavuga bati tatu natwa tatu batu ati mu bwenge nyabona mukorere mu bwenge arabwenge urumva iMemoro TV duze ngo ririya buye Dawidi yohereje sibuye yonyereje amara bangu uyu munsi uwiteka arakungabiza kandi turi ku ijambo rivuga ngo uyu munsi ndakubohora Dawidi naravuga ngo uyu munsi uwiteka arakungabiza ndakwirije do pn is the god ndagira ngo nkubwire ngo uyu munsi wowe unyumva iMemoro TV iki ni gihe cyawe cyo guhembuka nawe ugahembura abandi reka nongere mbasuzura umba ikaza mbifuriza amahoro y'Imana ahantu hose muherereye reka twizere ko mumeze neza cyane niba ari mu gitonize ko uyu munsi urizo kukubera mwiza niba ari mu bigoroba kandi nize kuri buze kugira ijoro ryiza iyi ni iMemoro TV ni gihe cyo guhembuka kandi ugahembura abandi nge nitwa ufite andi kumwe na Ben kuri kamera uyu munsi rero tugize umugisha wo kwakira abahanuzi b'Imana babiri kuri kamera y'iMemoro TV Pastor Damien ndetse na Prophet Birahindutse muraho neza muraho muraho neza amakuru kimeze mute turashima uwiteka imana iraturinze tunyuzwe n'urukundo rwa Kristo banezerwe cyane kubabona ku iMemoro TV muri kumwe mwicaranye uyu munsi turaza guhembuka uko biri kose yego ibihembura imana yabiduhaye birahari kereka gusa nibigira abantu bari bunanirwe gukora ku isahani ngo bitamike nabwo urabizi ko nabo bajya baba ari kubundi ufite courage yo kurya ibiribwa birahari birahari cyane iyo kabisa kuko hari impamvu Imana ituzanye ku mpemburo kandi hari impamvu ndi kumwe na prophet hari impamvu rwose twica yaha wowe dukurikiye ntucikwe Imana iguha umugisha amen Yes, n'abakozi b'Imana turi kumwe tujye kuganira uyu munsi aha turi nini kuri Aranome Business Center hano kwa gafi yo kwa Padri na hantu heza cyane hatuje wakora serivisi zawe ugakorera ubukwe cyangwa se n'ibindi birori kandi bikagenda neza cyane. Hanyuma rero tubahaye ikaze ku iMemoro TV mwese muri kudukurikirana muri kubara natwe muri ikiganiro reka twinginge Pastor adusengere Imana kugira ngo tubone uko twinjira mu kiganiro cyacu cy'uyu munsi. Mana data twese uri mu ijuru tugushimiye ubuntu n'imbabazi zawe urukundo rwawe reka rukomeze kuganza kuri twe kuko nirwo rutubeshejeho turagushimiye kubwo uyu mwanya duhaye twicaye aha ku iMemoro TV turashaka kugira ngo wowe nk'Imana bare ugaragara ntaba ari twe kandi ubwenge bwawe buganze cyane urukundo rw'Imana rutugote twe ndetse n'abakurikiye iki kiganiro turasenze kubwo aba agikurikiye atamerewe neza kandi afite ibiruhije byinshi umutima we Imana y'amahoro ni mutabare akigira ukwizera kumuhesha gukurikira iki kiganiro nakuremwe imbaraga zimubohora mu izina rya Yesu
Amen. Amen. Uyu munsi numva nifuza ko turi buze kuganira cyane ndukurikije comment abantu bagenda bandika ku biganiro bimwe na bimwe bigenda bitambuka tugenda tubona comment z'uko abantu bashobora kuba bafite ikibazo cyuko baboshye cyangwa se bakeneye kubuhoka. Uyu munsi numva nifuza ko muri buze kumbwira ku mbaraga zibohora. Ubundi umuntu abohoka ati ese ubundi umuntu abohwa niki? Nibyo bintu ngira ngo tuze kuvugaho mu gihe gitarambiranye kugira ngo abantu b'Imana badukurikiye uyu mwanya bagende barushaho guhembuka mu buryo umwe cyangwa ubundi. Ya murakoze cyane. Urabajije uti umuntu abohwa ate cyangwa umuntu abohwa niki? Nshuti bakunzi kandi bakundwa na Kristo, ntabwo umuntu yabohoka ataboshye kandi ibiboha abantu ni byinshi. Cyambere na mbere reka tubanze dusobanura ubundi ijambo ryitwa kubohwa. Kubohwa ni ubuzima umuntu yisangamo akabwisangamo atari uko abukeneye, atari uko abukunze, atari uko bumuryoheye, agakoresha imbaraga ze zose, ubwenge bwe bwose, ubushobozi bwe bwose kugira ngo arebe ko bwa buzima yabuvamo bwahinduka, ariko bikanga agasenga mu ntegezeje cyangwa se nyinshi ariko bikanga gacuruza bikanga donc icyo yerekeje amaboko cyose kikanga mu byukuri afite ubushake, afite ishyaka, afite imbaraga, arumva hari uko yabigenza ariko icyagezeho cyose kikamwangira. Rero ukubohwa kurimo ibice byinshi ariko turagaruka cyane ku bice bitatu. Igice cya mbere hari ukubohwa n'amateka y'umuryango uvukamo. Igice cya kabiri hari ukubohwa n'imbaraga zikurwanya, arizo mbaraga za Satani zizanwa n'icyemezo ufashe cyo gukurikira Imana. Satani akagutera ibitero bikomeye byo kugira ngo aguce intege, akuvutse, akurekeshe gukomeza gukurikira ya nzira nziza y'agakiza. Imbaraga za gatatu ziboha umuntu ni ukubohwa n'ibitekerezo bye ubwe ku giti cye. Nta Satani urimo, nta mateka ya karanda arimo, ahubwo ni ibitekerezo bye ubwe ku giti cye. Mbirutse neza nimba hari ikintu kigoye kandi kivuna ni ugukangura umuntu wisinzirije, kuko uza kumukangura kumva ariko agakomeza agasinzira. Uyu munsi wa none hari abantu baboshywe n'ibitekerezo byabo, rimwe na rimwe bagihagaraho bakumva ko ngo nibwo bwenge, ngo ni ubuhanga, ngo ni ubushobozi, ngo ni siyanse nyinshi, kandi ugasanga uwo muntu mu by'ukuri amateka ye arababaje ariko ntashaka kwemera kubohoka. Ngo ibya Yesu ngo ni imitwe, ngo ijuru ntaribaho. Mbirutse neza ngo Satani yamaze gufata intekerezo zawe akazishyiramo ntibishoboka, wowe ubwawe ukakira ko bidashoboka. Nta rindi jambo rindi ryaza kukubwira ngo birashoboka ngo uriha agaciro igihe wowe ubwawe utaragira igihe cyo kuganira n'ibitekerezo byawe ngo usohoremo ya ntibishoboka wakire birashoboka. Ndabona profeta ari kurambura Bibiliya. Twinjiyemo neza. Ikiganiro gifite imbaraga ku bantu bari bugire wenda ibitekerezo bitubutse bakagikurikira neza. Gifite imbaraga zikomeye kuko topic irimo ibintu bikomeye bishobora kukugirira umumaro ubiteza amatwi ukabishyira mu bikorwa. Buriya hari ikintu bita gusenga, umuntu avuga ko yasenze kandi atasenze. Kuko gusenga siko gusenga. Ubundi gusenga Bibiliya ivuga cyangwa Imana idutegeka ntabwo ari ugusenga iminsi myinshi, si ukwirwa mu rusengero, ahubwo ni ugukora ibyo Imana ishaka. Muvuze ku mbaraga zibohora, wenda njyewe iyo ndimo nigisha cyangwa se nganiriza abantu b'Imana ntabwo njya kure, nta nubwo byemewe, ntanga urugero kuri njyewe. Ngira ngo ubushize tuganira sinzi niba ubyibuka nababwiye ko iwacu turi abana 32. Iyo ni karande, izo ni imbaraga ziba ziboshye famiye cyangwa icyo twakwita karande zo mu muryango. Uyu munsi ntago abantu babuze umugisha kuko bari gukurikira inyenyeri itari yabo. Ni ukuvuga ngo niba Imana igushaka mu gatsatu ukajya ku gisozi ntibikunda. Yego, kuko hari icyo bita umusozi Imana ibigukeneyeho. Iki aka kantu muvuzeho kitwa imbaraga zibohora, hari abantu benshi bamaze kugasobanukirwa.
Yesaya yarabivuze igice cya mbere 19 yavuze ngo nimwemera mukumvira muzarya ibyiza byo mu gihugu ariko nimwanga mukagoma inkoti zabarya ari mahanura yavuze ku mbaraga ziboha nizibohora Yesaya hanura yaravuze ngo uyu munsi murabohoka biranditse uyu munsi ndakubohora iminyururi kuboye iri ku maboko no muri Yesaya birimo no muri Yesaya birimo na Yeremiya yarabihanuye uyu munsi ndakubohora iminyururi kuziritse nyigukureho ariko fata promotion cyangwa promotion amahirwe cyangwa amahitamo ni we uyifatira wabyumvise ubundi imana ingana nuko umuntu atekereza ko bibiliya ivuga nuyifata nk'inyembaraga izaza nk'inyembaraga nuyifata nk'inyana yenye izaza nk'inyana yenye imana ingana gute ingana nuko yitekereza ntago yaguye imodoka utekereza igare ibi bintu muza kubiteranya mubishyire hamwe muraza kubihuza ko hari uburyo we ushobora kwicara vitari nko burabona igikorwa watangije ni igikorwa gifitiye umumaro isi yose sinavuga ngo n'u Rwanda gusa ni isi yose umuntu wese urebye ku kumpumuro kumpemburo urumva umuntu wese urebye ku mpemburo avuga ati icyende kwa nzankikura hano ahaza abahanuzi niho nzajya ndebe ko hari abantu benshi abantu bose ntago bagurya ubugari gusa harimo n'abakeneye umutsima harimo n'abakeneye ku gasosi harimo n'abadaheruka gafiriti n'abadaheruka kaboga muri iki gitabo byose birimo buri muntu wese afata icyabashije icyo ni naga kuvuga rero ijambo ryitwa imbaraga zibohora ubundi akeshi ya satani ashaka kugupfuka mu maso we akwibutsa ibibi wahuye nabyo ntabwo ajya kubwira ibyiza urumva iyo wamaze kumenya ibanga rye rero ukora iki we uricara ukavuga uti nge ndihanuriye haleluya ndihanuriye kubaho neza mpanuye ubuzima buzima urumva we ukihanurira kuko buri muntu niwe muhanuzi mukuru wo guhanura kuko nibyo abahanura babizi urumva yego nubwo imana ishobora kugutumaho ariko nawe mu kwizera urumva ubundi nta muntu wizeye usengera ahubwo iyo wizeye ushyira mu bikorwa icyo wizeye urumva nta muntu wizeye usengerwa kuko hano ngo ndagusengera ngo urizeye wasinakuri nkubaza gutyo kuko n'ubundi wizeye ntabwo wasaba amasengero kwizera bingana no gusengerwa kimwe nuko iy'Imana ivuze bingana no gukora imvugo y'Imana niyo ngiro kimwe nuko namaze kumenya neza umuntu wiringiye Imana umwe arutisi reka mbigusomere urugero ma bibiliya nibivuga ngo Imana ubwo yarivuge ngo nzatura muri wowe ngendere muri korere muri wowe kandi bibiliya igaragaza ko Imana ari nini idashobora urumva ni ibirenge byonyine isi ni intebe y'ibirenge byayo ni intebe nicara isi ni ibirenge gusihashyira kandi bikuzura isi urumva ntago yapfa kuza yose ngo ntago bikunda urumva rero niba jyewe ndi Imana ingendera mu yose ikankoreramo yose ikamvugiramo yose jyewe ndi munini kuruta isi ako kanu ndakumvise noneho urumva nje ndi munini kuruta isi ubiteranye nawe uraza kubyumva neza kuko urumva isi yose ukwingana ni intebe y'ibirenge byonyine ijuru ikaba intebe yayo noneho irangije irirahira iravuga ngo nzagendera muri wowe wowe unyizeye wowe unyemera ibyo bintu zo kubiteranya nzagendera muri wowe kandi ntabwo yazi igice kimwe mvugire muri wowe bizaza yose bivuze ngo na bya birenge bizaza imana yose izaza yiteranyirize muri wowe wowe wizeye rero uraruta isi ndagira ngo abantu baze ibintu babikurikire neza bakore narize ba checkinge baze kumvamo hari ukuntu umwarimu w'umunyamerika watwigishaga bibiliya yatubwiye ngo iyo uriye umuceri ukumva mibuye ubigenze ute urarikira ugakomeza ukarya wabikira byose cyangwa wakura mibuye ukura mibuye ni ukuvuga ngo iyo uciriye byose umuceri muzima uburenganya hanyuma rero ndagira ngo buri wese hari ibyo uri bwumve bikakubera ibuye bitewe n'imi na n'igiharimo
n'igihurimo nibyo ari guhura ariko niwumva harimo nagacerekazi mu uze gukamiranya haboneka nkugiriye inama hari amahirwa zarimo ntagaruke turi ku ijambo ryitwa imbaraga zibohora hanyuma abantu benshi bakunze kumenya ariko narimaze igihe meze nk'umuntu wiheje ukuntu nibereye hano ndi gusenga kuko mfata igihe ngakora telefone nge nkajya gusenga ariko ubu ngarukanye ijambo ryitwa imbaraga zibohora ndi kumwe n'umushumba uyu mushumba ndamukunda wenda bitse nibiryo bikabyo nk'abana bakabiriza kusinjye avuga iki kintu cyatandimo hari ibintu wenda bisibyishye ariko niyo cyaba kimwe cy'umumaro ariko kiba gihagije hari ahantu higeze kuba igiterane sinabitoryo singibuka sinagoma nibugesera iba ry'ubugingo inyamate iba ry'ubugingo asengera ndumva nibatandatu abagore bavita marira ibyasengeye narabibonye ko baza no gushima nari impari nabonye imbaraga zibohora urumva wenda hari ukuntu abantu baza no kugira ngo abantu bakundwe n'iki nyine njya numva avuga ngo ni ugutwika ngo bahatwitse twe ntabwo twaje gutwika twaje kubabwira ibintu ushaka kwagirira umumaro wabigendana neza n'ugukomoka akazabona icyo bita impozamarira nabonye rero uyu mushumba harimo muri we harimo imana ifite power ibyo bintu nabyiboneye kuri iri jambo rivuze ngo uyu munsi ndakubohora yego uri ndebere ndakubohora nkukureho iminyururu njyewe nari ifite iminyururu ya karande urumva niba papa yarashatse abagore umunani na mama cyenda bugiye mba ngize bangahe iyo si karande simbaraga yari imboshye ubwo cyane izo simbaraga zari zimboshye cyangwa se ziboshye umuryango ni ukuvuga ngo ibi bintu mu byitondere hari n'umuntu ubohwa aba buryo abantu baba mu buryo butandukanye ukavuka ufite karande zo gufata ku mafaranga gutya ariko ntumenye uko agiye izo ni imbaraga nazo zaba zikuboshye zo kudatera imbere ukabyira ukubona famiye yawe ikomeye ariko ugahangayika kandi iwanyu bakomeye izo ni imbaraga ziba zikuboshye uwo mu dayimoni bagande bamwita tura wase cyangwa ava ku senti urumva ni ukuvuga ngo ni umudayimoni ukwemerera kwakira ariko ntutinda nibyo wakiye none abantu nabo bareba kure ni bakeya ariko bamaze kumenya uburyo ushobora kwikuraho iyo minyururu hari ikintu gikorwa urugero umuntu yahamagaye ambwira ndi Texas wowe Texas simaze gukora mu bwi Amerika ni ahubwo arambwira ati je mfite umwaku kandi mfite n'akazi keza ariko mfite umwaku ndamubaza ari wowe n'umwaku niki cyazanye ikindi n'ubu ntaransubiza urumva kuko hari ibintu tugomba kwitondera mushumba nubwo tuhabwa ibyifuzo bitandukanye ariko hari ibyifuzo biba bidakenewe biza kutunaniza urugero amabyi ndabisobanura biranditse hano muri ezo kiyere wisize ni nawe uyikuriraho yes ayo wasizwe n'abantu imana irayahanagura ariko ayo wisize ni nawe ugomba kuyikurira mumenye ngo amasezerano arabagarirwa akuhirwa dufite abantu benshi bafite karande ariko batarasobanukirwa bagiye batanga ibintu bidafite umumaro ariko bagera ku kifite umumaro bakabana ngo ahango ni imitwe twe ntago duteka imitwe iyo dutetse duteka iroti umutwe nta nyamugira abantu babibaye abantu basobanukirwe ntabwo hari ahantu baza gukinira tuba twaje kubabwira imbaraga zibohora kugira ngo mubohoke urumva Yeremiya yari ahantu yaravuga ngo nakumenye ukiri urusoro mu nda ya nyoko yego nkwezi utaravu mushyiriraho kuba umuhanuzi uhanurira uyu munsi rero niba witeguye kwakira muri uyu mwaka ndabizi ko hari amarira warize mu mwaka ushize ariko uyu mwaka ushobora kuyimpoza amarira ahari kurira kwararira umuntu ninjoro ariko mu gitondo zo enemai before imundu zikavuga twabonye imbaraga z'Imana abantu badutaye buriya hari umuntu akujugunya akajya akajugunya ariko kumbe azi ko agutaye ntamenye ko agujugunye muri pozisiyo y'Imana yicayemo mushumba bagira ngo dusome iryo jambo murakoze cyane
Bibiri yivuze iki? Yeremiya 40 umurongo wa 4. Kugira ngo tuza turasobanurira ibintu bifite fondasiyo y'ijambo ry'Imana. Kuko ibyanditswe biravuze ngo ubuhanuzi bwose bugeragereshwa ibyanditswe byera. Yego. Kugira ngo ubwo musanga buhura n'ukuri kw'ibyanditswe mu bwakire. Yego. Rero umva. Noneho umurongo wa 4 Yeremiya 40 umurongo wa 4. Noneho noneho rero uyu munsi profete ntabwo arejo ne none ntabwo ari mu cyumweru kizaza wowe udukurikiye ni uyu munsi uwiteka arashaka kukubohora uyu munsi ndakubohora ngukureho iminyururu iri ku maboko yawe nushaka ko tujyana ibaburoni uze tugende nzakugirira neza ariko nudashaka ko tujyanayo urorere ariko mushumba yango tinde ahantu avuga ngo nza ko hari abantu benshi bafite nza ariko batajya bayiha agaciro nza nza kugirira neza ariko nudashaka urorere urumva nabi n'icyo kwinyinga umva mwe mudukurikiye reka mbabwire aka kantu ubundi kubohoka vingana no kumenya ikikuboshye yego kumenya ikikuboshye vingana n'umuti wo kugukiza yego wowe udukurikiye banza ugira igihe cyo kwitekereza reba ubuzima bwawe ubona utaboshye ndumva tumunezero uyu mu profete mureba ha ndibuka giye kimwe ku mudugudu wa Sher yarari mu mavuta akomeye tugeze hanze iri jambo nindi subira mura ryibuka asenge arasenga agiye kubwiriza akimara gusoma icyanditswe ayitagurutse umuntu nabwira nkurahiye Imana nkorera ejo ubukwe bwawe buzataha harya hari kwa gatanu ari tatu masengesho kwa gatanu nabyutse no musaza ntago nivuga izina ryiwe noneho akivuga ngo ejo ubukwe bwawe buzataha turebye uko uwo muntu angana yari umusaza umuntu angana inyaka cyataragira ubukwe abantu bose barajujura umupastori twari twegeranya arambwa ataka se ati namwe rero taraho mujya mugera ati mukaduca barapinze ndanabibona ndambwa atereka mbabwire barapinze ndanabibona seje avuze ati none sejo ni kera yimukoreyemo mu byihore tuzayiha agaciro ejo tugeze hanze nabwo atumvara yo nkubwira ati nimba ari cyo gihe ugize bampuguye ari beshira nimba ari cyo gihe ugize cyo kuvangirwa uwiteka abikorere kari we wavuze tari kubundi burabuhanuzi bugutegesheje imitego myinshi yasubije ijambo rimwe arambwa ngo nimba ari data wavuze ntabizaba kuko nanjye ubwanjye abyaye yarinze agenda ibyo yambwiye atarabikora bimwe muri byo ariko ubwa ari uwiteka wavuganye nanjye nta bwoba afite uzi ko bwakeye tukamushyingura yaje kwigaburo yaje kwigaburo ashoje igaburo ageze ku muryango ahita apfa hamwe yabwiriwe ngo ubukwe bwaje buzataha ni naho yaguye ibi ni ibintu tuvugiye kuri shisha media bizwi nahuraga n'abantu bagata bagera gucya gatanu icyumba cyari kirimo abantu bageze muri 700 800 hafi gucyo beshi hasigara abantu bake bavuga ati aragarutse tumuntaje kongera kutuma yaho nibwo bavuze bati baramamagabanya na muri barambwe bati bose gusabye mbabazi ubu kutwara bubonye kandi uwo musaza ari umukirizi to pe icyo ni kimwe hari ikindi cya kabiri Paulo yanditse ijambo rikomeye aravuga ngo nubwo nta kwemerwa ko ndi intumwa ariko muri mwe abanyamahanga muzi neza ko ndi intumwa rero ntabwo dukeneye ko isi yose twemera kuko nta nibyo kwemeza isi dufite ahubwo dukeneye umuntu umwe watwumva muri iki kiganiro akazaba umuhamya w'uko Imana yamubohoye mushombo kiraho ngaho ubundi hano ku isi haba inshuti ebyiri hari inshuti igufana bikunze ikakujugunya bigoye
inshuti igufana bimeze neza ikakujugunya byanze ya kabiri ni inshuti imeze nk'amakara ya makara atakwanduje arakotso inshuti imeze nk'amakara yatakwanduje arakotso igihe cyose amakara yatakwanduje arakotso reka nongere ikagatatu mane dikizize inshuti ku ijambo ufite ubundi nkaza gutuma mvuga ibintu byinshi ariko ndaje kutsa gutinda ku mbaraga zibuhora ubundi Samusoni bamaze kumukuramo amaso wenda ako karaje nako Bibiliya yavuga ngo bamwoherereje abarandasi babiri abacamanza 16:22 niwe yasenze isengesho avuga ngo witeke uyu munsi unyibuke uyu munsi nyiri jambo avuga ngo uyu munsi urabohoka urumva yavuze ngo uyu munsi unyibuke umpe imbaraga kakanya kugira ngo morere amaso yanjye dore ikintu gikomeye abantu barareba ariko ntibareba sinzi niba uyumvise abantu barareba ariko ntibareba urumva yavuze ngo uyu munsi mu imbaraga mporera ngo morera amaso yanjye yombi abafilisiti ubwo uraza kwibaza urimo wumva iki kiganiro kuko abafilisiti bakomereye hano njyewe nzi neza ko mu mbaraga nahawe n'uwiteka ntahawe n'umuntu harimo imbaraga zo gusengera indwara kubohoza mbese hari ibintu byinshi Imana yashyize muri njyewe kandi nanjye mpa agaciro mbona bikora sifa kwa Mungu icyo navugaga mushumba uyu mwanya uyu turimo ni umwanya ufite agaciro kuruta igihe cyose umaze kuko hari abantu bagiye kubohoka kubwira ijambo amen nendaga kuvuga ijambo rimwe nkongera nka gusubiza umwanya nawe ugakomeza kuko ijambo ry'ura risanga uyu munsi abantu bose yaba bemereraga Imana ikitegetse ikibabwiye bagashyira mu bikorwa ariko uyu munsi urabwira umuntu tinyabona akagukera ngo cyatera kare nange ibyo ngo ibyo bonera birose kandi atagerota na rimwe ariko kugira ngo akumvishe kwa kaze agahita kubwira ko nawe yabirose aba triko ibingi bigukena gucyatika ibyo nange nabibonye ejo bundi ati byabyananyobye kandi nta kintu yabonye rero iturufu ya mbere kugira ngo Imana ikorane nawe ni uguca bugufi kubaho uwiteka ni bugwenge kuva mujyane ko kujijuka ko wize mu ishuri baguhaye ubwenge cyangwa baguhaye ubumenyi ni ubumenyi so ubumenyi none se ari Dawidi ari Dawidi nibuye ni Imana kibazo wange kukimbaza ndakikubajije kuko ari abantu benshi bajya bamamagara barambwira ngo nzanabikubaza ehe ni iki kishe Goliyati turi kumbaragara na ngisubize ni nawe urabima urakoze cyane uragize uti ari Dawidi ari ibuye ari ni Imana ni iki kishe Goliyati reka ngisubize gutya Dawidi muri uru rugamba hari ijambo rimwe Goliyati yavuze muri menshi yo kwitotomba tuka Imana n'ingabo z'Abisiraheli Dawidi arangije hari ikintu cy'ubwenge yakoze aricyo dushaka gushingiraho namwe tubabwira mudukurikiye kubohoka kuri iyi topic turiho ntabwo bisaba ibintu byinshi ubundi birasaba ikintu kimwe birasaba kwisobanukirwa amen ukamenya uwuriwe ukamenya amateka yawe yego Dawidi amaze kumva kwitotomba kuri umufilisitiya yasubije amaso inyuma aza kubaza bakuru be n'abamenyero rugamba n'ababanye nawe igihe n'abaza atari kuri ya muntu ni muntu ki yarakebwe tireka da Imana yavuganye nawe tireka da none se yabajya kwigabura tishwe ajya kisenga yibiri se tireka da yumva mu ngingo za mu proteja nta nimwe irimo ashingiye kuzo yaboneye mu ishyamba yego mbibutse ngo umunsi amara gusukwaho amavuta na Samweli yasubiye mu ishyamba agisubira mu ishyamba ni wo munsi yarwanye n'idubu yasutsweho amavuta abona uburyo Imana irinze isezerano aravuga ngo uyu muntu Imana itazi uyu muntu udafite ubusabane n'Imana akaba nahangaye kuyituka amusubije ijambo rikomeye ariho nshaka kugera ngo nsubize cya kibazo aravuga ati unteranya amacu umuntu uducumu ariko nge nguteye mu izina ry'Uwiteka Imana nyiringabo nyiringabo wasuzuguye
Duze ngo riri yabuye Dawidi yohereje sibuye. Yonyaje amureva ngo uyu munsi. Uyu munsi uwiteka arakungabiza. Kandi turi kwijambura ngo uyu munsi ndakubohora. Dawidi naravuga ngo uyu munsi uwiteka arakungabiza. Ndakwirije do PN is the God. Ndagira ngo nkubwire ngo uyu munsi wa unyumva. Uyu munsi wa dukurikira. Hari ukubohora uwiteka ari imbaraga zima. Bimenyekane ko wiringiye Imana. Ariko hahise haririmbwe ndirimbe ivuga ngo witeka gusa niwe mana. Witeka gusa. Eh yavuze ngo kugira ngo mu isira yose bimenyekane ku witeka niwe mana. Kubera ko Dawidi yafashiribuye nk'ikimenyetso cyo kwizera ari ku mutima n'ibitekerezo bye byohereje Imana ku mufilisiti. Oya iribuye bwaryo n'ubusobanuro buri targeti buri targeti. Ubundi buya ni Kristo. Ibuya ni Kristo. Dawidi, yabanje kuzunguza guriyati ngo arebe uburyo umuhungu ari kuzugura wati ko makosi nakoze iyi systeme ko ntayo nzi ubundi Imana ijye kugugabisha babisha iti kwigisha technique batazi umva ibyanditswe yego ra duraravuze ngo idukiriza mu bupfu bw'ibibwirizwa yego ikintu cyose ukoze wizeye Imana nubwo isi yakubona kukoze ubusazi hose mbira ni gute watera haleluya ukayikiriramo cancer Niyo mpamvu ibi bintu bishyize mu siyase zimeni urataka ariko iyo ugiye muri siyase z'umwuka birahura ariko ibi bintu biraremereye niyo mpamvu buriya abantu benshi bakunda gutekereza ku mana kandi iyo wize ku mana upfuta ra defanda icya mbere ngo te abantu benshi bakunda gufata ibitabo bagasoma bakiga ku mana bakayiga ho bagafata igihe ariko iyo wize ku mana upfuta ra defanda icya kabiri urumva imana ntago ari umukirisitu mana si umurokore mutazakina bibiri avanga imana irera niba imana yera rero ntabwo ari umurokore ntabwo nakina igeze ikizwa uyu munsi ubu tuvugana hano ndi kumwe n'umushumba ubu nanjye bafite amavuta kuko kwicarana n'umuta kandi nanjye iyo turi kumwe gucya navuga ati profete birezitaye icyo ni kimwe icyo nendaga kuvuga ndagira ngo abantu bamenye guca bugufi kubera ko igihe cyose waciye bugufi ukemerera Imana murakorana urugero ntago nza ahantu uvuye ariko byo byose bigaragara kuje wihuta ufite ahantu uvuye Paulo yarabivuze ngo ndasiganwa ariko sinkutazi yonje ariko ntago siganwa nk'umuntu sindi nk'umuntu utaza hajye abasobanuye ibitabo byiwe neza bivuga inkuru zo zirambuye yageraga mu bakarati kabati ndaterana ibipfusi ariko simpusha bakavuga bati nawe nuhwacu timutipe nawe ashobora kuba yagera mu bakuru se bati nange ndasiganwa bati nanuwa urumva hari sisiteme z'uburyo ugomba gukoramo buri muntu wese akakwiyumvamo iyo usomye ibitabo bisobanura icyo bita iyobokamana usanga hari ubutumwa butandukanye cyangwa se ariko bushingiye hamwe urugero ntabwo ubutumwa waha umukire aribwo uzaha umuntu burara gatatu ndabigusobanurana nabigusomere ubundi mu bintu bya mbere bitera umurengwe wo kujya mu byaha cyangwa bitera kujya mu byaha ni umurengwe ntabwo waba waburaye ngo ujye mu byaha wewe rero ndakubwira iki ca bugufi wubaha Imana izakujyane mu ijuru ningira ku waburaye none ndagukuraho umwaka utuma utarya kuko mu bintu abantu bari gusengera muri iyi minsi ntago aribyo bikenewe vita ntago umudayimoni w'inzara yikanywa n'amasengesho akeneye ibiryo ntago umudayimoni w'ubukode yikanywa n'amasengesho akeneye inzu kuko hano ku isi dufite abantu bafite umugisha bahawe umugisha n'imana batanasenga ariko bazi gukora icyo aricyo bazi icyo bita kubiba cyane ntago kubwiriza ubutumwa nsobanuye n'abantu impamvu karande zimwe zanabiziritseho zitewe no kubaba ukabona ni umukobwa mwiza kandi ni umugabo mwiza ukabona urugo rwabo rurakomeye ariko harimo ibitanda bibiri iyo ni karande ni imbaraga zibabushye ntabwo baramenya kubiba wenda reka nanga urugero nitangeho urugero
muntu yageze kumpamagara ambwira ati rero nabonye ikiganiro cyawe sinshaka no kugira amazina ariko nguze kamera izakugeraho icyo nzu kizakugeraho kandi yangezeho n'ubu yanze kunyibwira yambwira ati ikiganiro nakibonye kivuga ikinyoma kiruka ariko kidasiga ukuri ndafashwa nkuramo ibyanjye kubera nabonye ufite cano nkweje kamera uzayikoresha kandi yo yambwira ati jewe na nta nubwo byo gusenga bikabiriza cyane kwa kuri nyine abantu batiye mate sembe kabiriza cyane ati ngende ni umusilamu ariko yakoze ikintu kiremereye numva umutima wanjye uguwe neza ariko uzi finansoma mu murimo w'Imana hari abantu bafite ubutunzi batazi kubukoresha urumva ariko nk'ubu wenda n'urugero urabona iyi kamera yawe irakora igikorwa kiremereye ubu ngubu nk'Imana iguteye inkunga gufinansi kagwa cyakiri gikanura cyane urumva gikanura cyane hari ikintu kigari imbere cyakureba ukabona gitandukanye n'izindi zakurebye noneho uyu ni umurimo umuntu ashobora gukora urumva n'abana be n'abamukomoka kuko ibi ni ibintu bitajya birangira niba ari ikintu nabonye kitajya kita agaciro gukorera Imana byonyine nibyo umuntu akora ntiyicuze nibyo cyonyine mushumba wenda ntago byibuka twari turi ahantu bita ikarembure twari twahahuriye wagiye kwigisha nanjye nagiye kubwiriza ndagira ngo wenda turaza kubyibuka ho gatoya turi ku mbaraga zibohora abantu benshi baraboshye abantu benshi baraziritse hari umuntu wari uri mu rusengero ariko Imana imishurira yasohora ururimi akarugira guki imbere rukaza rukagera nka hano nimo senga numva ijwi rirambwiye nkuriya muntu yatumwe ko kuba kuzimya abakozi b'Imana ndabyibutse yatumwe kuzimya abakozi b'Imana nibwo mu bantu kwa twicanye yera nicaye gati wicaye hirya hari undi muntu ntiyemvuga izina rye ndabyibutse ni witondo agutse witonze hano hari intumwa kandi ngiri imbere akazana ururimi akarukaraga hano rukamera n'ugwinuze ugahita wibagirwa ibintu wari ugiye kuvuga waba ugiye gusoma Mateka ukajya muri Yohana noneho mpita ndahaguruka amaguruka n'imbaraga ndamufata nkimara kumukora avuga ati uyu mugabo imbaraga ze zirantwetse reka nigendere ndamubwira nti wigenda banza uvuga aho wavuye ubundi keshi iyo ufite power y'Imana ibintu byose bigenda byigaragaza urumva kwa rukuna abantu baza kwishe mu rusengero ubundi bira ibintu byo kubyo mu rusengero imbere wasaga mu rusengero bakakunyuza hariya mu idirishya ariko ubu ngubu kubera sisiteme ari ba bandi ba hariya imbere na ba bandi ba hehe baba baje nabo bafite sisiteme bari gukoreramo n'abavuga bati tatu natwe tatu batura ati mu bwenge nyabona mukoreye mu bwenge arabwenge urumva ariko ngo Imana ngo umwuka ngagengwa na nyirawo nyirumwuka nabwo ari twebwe nyirumwuka n'uwa wuduhaye Imana none niyo nyirumwuka ariko abantu bahita babihengeka bagashyira ku marari yabo ngo umwuka ngagengwa na nyirawo nyirawo ninde n'uwa wutanze n'uwa wutanze urumva kuko igihe cyose wubashe Imana wagendeye mu murongo hari imbaraga zizakuvaho hari imbaraga zizahunga imbaraga zikubokeza nk'ubu jyewe kubera gusenga mu muryango wacu uko abana ya 32 harimo 12 bari mu bihugu byo hanze bagize umugisha abandi bari mu Rwanda ariko karande jyewe narazibonye gutyo n'amazo karande zibaho karande kazi ugakena kandi wanyu umukize karande kazi ugasonza kandi wanyu barya karande kazi ugacuruza uhomba kandi abandi bunguka karande kazi wanyu mu muryango ntihagira umuntu n'umukora ubukwe kandi muri abakobwa beza muri abasore beza hano ubutunzi karande nimbi imbaraga ziboshya abantu ni nyinshi reka nkubwire ngo uyu munsi uwiteka kubohora penima kandi eneko tarakure biyoni nyururu hari ibintu bikoshye muri iki kiganiro ngira ngo Imana igukureho Bibiliya hari ikibivugaho nubona isengesho ryawe ritarimo rigira power wiyambaza abatambyi barahari kugira ngo bagusengere Imana iduhe umugisha akomeza aho warugereje mushumba numvaga umuriro uri mugisha murakoze cyane iki kintu turiho ndagira ngo nkubwire wowe udukurikiye iyo utekereje neza usanga niki gituma umaze imyaka irenga 5-10 iburayi muri Amerika umaze imyaka irenga ingahe ukora urahembwa ariko si amafaranga yawe ajyahe kuki utabona akazi kuki udatera imbere profete ukabona
mukanya ari umuntu wampamagara ubwo Vitali yarataraza yaragize imyaka 40 numukobwa afite ibifatika mu buryo bw'ubutunzi yambwiye amashuri yize nsanga impamyabushobozi afite ya fake navuga ngo ni ya fake atari uko ari fake ahubwo yoroheje ngo ni kaminuza yigiye hano muza makelele arambira ngo niki gituma ndashaka umusore wese ndambagije iyo dutindanye tumarana amezi atatu kandi mwayo mezi atatu byibuza tuba turyamanye nk'icumi njyewe mbikora ngira ngo nukumwubaha ariko ntawe turamarana amezi arenze atatu agenda ntazi uko agiye ambwira ijambo rikomeye arambwa ngo nibyaha byanjye nukutamenya imana bishingiye kuki mubwi ibintu bibiri ndavuga ati ikibazo si ibyaha kandi nawe reka nkwibutse ntabwo imana iduca gukiranuka impuhwe n'imbabazi zayo nizo zituma tugirira neza yego Ndabwo ntabwo ikibazo ari ibya ndamubaza ariko se ubundi muri ubwo butunzi bwose ufite aho ari burayi afite utuzi dutatu yambwiye ngo akamuhemba make kamuhemba 600 by'idolari afite utuzi dutatu ageze ku rwego yambwiye ijambo ndumirwa ndumva ngo niyo yaba ngo ari umukarani cyangwa umuyede wo mu Rwanda hamba gusa ati abagabo binaha narabahaze naraba ntawe nkeneye wina njewe ndi tayari yo kumwinvestinga mu amafaranga yose ashoboka agahinduka akambera umugabo ariko nimba imana ko kiba igukoreshe mbono umugabo ndamubajije ndabaze muri ubwo butunzi bwose imana yaguhaye niki wigeze wubaka mu maso y'imana cyakurengera cyakuvuganira arambaza ngo ubwo se ngo ni nk'igiki ngushatse kumbwira iki ndamaze ati se ni bangahe wafashije wigeze ufasha aka kanya bavuga bati mwami tugeze aha kubera runaka ntambwa ngo nyine ngo urumva ngo none se ngo yango urumva ngo njyewe nsanga donki ntangingwa imurengera nizambaraga ziboha abantu hamba ngo ubwo se ngo gutanga amafaranga ngo bihuriye he ngo no kugira ngo mbone umugabo ndamase muri abo bagutereta nibanga umaze gwa amafaranga atahubwo nta numvugisha icyumweru ntaramuha nka miliyoni rero mwe mudukurike ni rya jambo bavuze ngo barareba ariko ntibabona bihishwa amaso yanyu hari urwego utazageraho hari iminyururu itazakuvaho utaramenya kubiba mu murima wera ubuze ku mafaranga nibuka kantu umuntu yamamagaye ambaza ikibazo ayamamagaye ambaza ikibazo arambira ngo kwa abantu beshi tuvuganye bambaza amafaranga impano y'Imana iragurwa ndamubwira oya ntaga impano igurwa ariko Imana yemera guhenda henuko ikindi muri yararingira avuga ngo ibyo ntunze nange ubwanjye nibyo wa mucongozi ibyo utunze nawe ubwawe si byawe nawe ubwawe nturuwa hanyuma ndamusobanurira agiye muha ingero zifatika kuko hari abantu benshi bagiye babona ibiryo mu nzara byose bararya ntibarobanura bantu bagaburiwe bashonje byose baririra munakaza ngo biranagana kandi ntabyo nasobanuye namusobanurira ngo ni rero mu ijuru kintu kihaba n'ubuntu kibwonyine nta nkweto ziba mu ijuru nta mapantaro aba mu ijuru nta mapiri aba mu ijuru nta muceri aba mu ijuru byose biri mu isi ikintu kiri mu ijuru n'ubuntu iyo Imana yamaze kuguha ubuntu nibyo nasobanuye ubuntu buguha abantu bakaguha ibintu ari byo wasabaga Imana
ikindi ubu muri iyi minsi ntago Imana ifite ibyo gupfa ubusa sobanurire n'abantu bibwira ibyo bibwira umugisha w'Imana uraharanirwa ariko umva icyo Bibiliya yavuze yaravuze ngo ntabwo ibyo kurya by'abana b'Imana Imana izabigaburira imbwa Yesu avuga irindi jambo rikomeye aravuga ngo ntibikabeho ko nzubaha unsuzugura ahubwo unyubaha niwe nzubaha rero kubaha Imana biragenda bikagera no ku butunzi bwawe ubwo ubahisha Imana ute mu byo ukora mu kazi kawe mu mushahara wawe muri iyo myenda yuzuye garde robe ubahisha Imana ute mu byo yaguhaye rero kuri iki kintu turo kitwa kubohoka nababwiye ngo kugira ngo ubohoke bingana no kubanza kwisobanukirwa ukamenya iki kuboshe naho ubohewe none se ngaho reka nkubaze nahumu mu bice bibiri yaravuze ngo dore mu mpinga z'imisozi amaguru yuzanye ubutumwa bwiza akamamaza iby'amahoro aravuga ngo Yuda we donc kuraho Yuda ushireho Manweli n'igisuzuguriro ufite wowe Manweli komeze birori byawe kuraho Yuda ushireho Mariselino n'igisuzuguriro ufite wowe komeze birori byawe kuraho Yuda ushireho Corode nihanuriye kuraho Yuda ushireho Tresifori niyo cyamuna ari kumereye nabo ntuboshye oya mikozira baboshire baziritse ariko turahanga hakubwa impamvu yo kwamamaza iby'amahoro imana ituzanya kugira ngo twamamaze iby'amahoro tukubwire ngo uyu munsi uwiteka arashaka kukubohora kandi n'uyu munsi urabohoka mu izina rya Yesu rero ndashaka kuvuga ututuntu tubiri ngo uhereze umwanya kuko turo tugenda tugana ku musozo ijambo rya mbere nshaka kukubwira urakora ariko hari urwego rw'amafaranga ugera nturenge wamara kubona ayo mafaranga ibibazo ntumenya aho bivuye ukongera ugatangira mbese mu yandi magambo uhora utangira uzi kuvuka mu muryango ukomeye ukabona ukagaragara ukagenda nk'umunyacyubahiro ugatwara imodoka nziza ariko ukiriranwa amarira n'igisuzuguriro n'uburwayi budashira warivuje wuriye indege wahuye n'abadokteri batandukanye wakoze ibishoboka byose byaranze nyamara dore ibanga ahantu bizingiye si ikibazo cy'uko Imana idashaka kukubohora kuko y'ibidashaka kukubohora wakabaye warishwe n'ibyakuboshye nkubwire ngo Satani ubwe ntabwo yakubohesheje icyo gisuzuguriro kuko agukunze ahubwo uburinzi bw'Imana bwagumanye nawe muri icyo gisuzuguriro uburinzi bw'Imana bwagumanye nawe muri ibyo bikuboshye ukabukira ugihumeka uyu munsi Imana irakubohora yemerera amen murakoze hanyuma wenda kugira ngo abantu bamenye neza imburaga zibohora icyo cyo kirumvikana kubohoka bingana no kububoshye cyangwa se kuboha kuba uboshye ubwabyo nta kintu na kimwe washatse kubohorwa n'Imana kitabaho urugero uvuze ku ijambo ryitwa kubiba n'uyu munsi nongere mbisubiremo niba warajyaga mu bapfumu bagutuma ihene y'ibara rimwe ukararu yijyanye tugeze ku bahanuzi ku ntumwa n'abahanuzi twebwe Imana idushyizeho kugira ngo dukore mu kimbo cyayo kandi imbaraga z'Imana zidukoreramo zigaragare ko zigomba kubohora abantu baboshye amen kabiri uyu munsi wa none hari abantu bafite icyo bita ubushobozi ububasha bwo nta muntu ubugira Bibiliya irabivuga Yesu ariko bataramenya gukoresha ubushobozi bwabo ndibuka njya kanyarira
bwa mbere icyo gihe bajyagayo ubu ntibakijyayo ntuzagenda uvuga ngo barabyigishije ubu nawe ukijyayo icyo gihe bajyagayo nagiye mfite ibaga nzi ko ndamara y'iminsi itatu ngeze ku musozi nimo ntererwa birananira umukecuru turi kumwanyakira ibaga tugeze hejuru imana yavuga ngo umuntu wazanye ibaga nindi hano atoya n'uwayigutwaje biba byiza kwishima ariko bikaba byiza cyane kwishima hari abandi bantu bishimye biguturutseho biba byiza kwishima ndabizi neza ko ndushobora kuba warigishijwe gutyo umeze cyangwa se ukaba warakoze ikosa ariko nanyira ngumbwire ngo ikosa si ugukosa ikosa ni ukudakosora ikosa mubyumve neza uyu munsi urumva ukeneye kubohoka turimo durasatira umusozo wewe uri mu modoka fite tunasenga wewe uri mu muhanda ugenda wumva iki kiganiro wewe wicaye muri ofisi yawe wewe urimo usenga aho uri mu cyumba aho ngaho hari ibintu birindwi byo gukora ku buzima bwawe ufitoki engine mora before ufite karande ufite imbaraga zikuboshye nyamara kandi hari uburyo watreta imana hari uburyo wayishaka hari gushaka imana no kuyishakashaka hari icyo bita gushaka no gushakashaka wenda umaze iminsi ubona byaranze wewe uri gucururiza kuri iyo seta wewe uri mu mujyi uyu mujyi utandukanye uri mu mijyi ugenda mijyi itandukanye ariko ibintu byose byaranze wibanira n'agahinda reka mbwire wowe ufite urugo ariko muhurira muri salo umwe akajya mu cyumba cy'undi akajya mu kindi cyumba izo ni imbaraga za karande zikuboshye ndashaka kukubwira ngo nyura ku mpembura TV ukurikiranira ijambo niwumva hari inama ugomba kugirwa niwumva hari ubutabazi ukeneye ku bahanuzi b'Imana niwumva ukeneye guhamagara ku mpembura niwumva ukeneye guhamagara umuhanuzi turaguha umurongo ariko Imana itohereje kugira ngo tukubwire ko umaze igihe uboshye ariko uyu mwaka ni umwaka wo kubohoka ndetse ushobora kubohoka no muri uku kwezi kuko Imana iraje ndagira ngo tuze gusenga mbere ko dusenga reka tubaze dutange nimero ya telefone kugira ngo umuntu ukeneye kubohoka abe yabahamagara mu buryo bumworoheye nomero ya profete Birestaye ariwe njyewe bunda amazina ni mazima kajane pomusena ariko ku izina rinzwi ni profete Birestaye nimero yanjye ni 0785386609 0785386609 iyo ni nimero washakiraho profete Birestaye nimero yanjye pasteur Damien ni 0785516671 0785516671 unyuze kuri iyo nimero uwambona hanyuma andumva twasenga noneho ndagira ngo nsengere abantu Imana yanyeretse hari umubyeyi Imana inyeretse umaze igihe utwite n'igihe cyo kubyara cyararenze nashaka kuguha n'ubuhanuzi bwawe mpawe Imana irambwiye ngo akira kubohoka kandi no kubyara umwana muzima undi Imana inyeretse ni umubyeyi umaze igihe kinini ameze nk'uri mu rungabangabo uyu munsi abari mu rugo rwe uyu munsi ari iwabo uyu munsi mu rugo rwe uyu munsi ari iwabo Imana iravuze ngo iguhaye gushingira hamwe igukuye mu ruzerero ene ko tarasi ene more fosa kizingine mora tandore gide prayer eze emo shimwa imana ishimwe imana ishimwe imana ihimbazwe ndasengera uyu muntu ufite ikibazo cyo mwibere kimumaraze higihe harimo ikintu kimeze nkibuye ariko kimurya cyane hanyuma ndumva umwuka w'Imana ambwira ngo akira gukira uyu muntu nawe uryama ntabona ibitotsi akarara kanwe Imana iguhaye icyo bita ibitotsi ndumva ijwi rimbwira ngo Imana iguhaye kubohoka enema sakotarabi efose kizini ndabona umuntu nawe uri mu gihugu cy'amahanga ariko uri mushaka ibyangombwa
Imana imbwira ngo niyakire ibyangombwa arabihawe kuko ari Imana ibikoze. Uyu ni umunyeshuri nawe maze igihe kinini ndabona ibyangombwa byararangiye ariko kandi arimo gushaka ibindi na Imana yabiguhaye. Hanyuma ndabona abantu benshi afite amarira menshi y'umudayimoni w'inyatsi ubamireye nabi. Ndumva umwuka mbwira ngo wakire irisengesho, wakire kubohorwa, wakire no kubohoka. Ndagira ngo mushumba nawe niba hari ibyo yabonye abivuge hanyuma dusenge murakoze ndagira ngo nsenge kandi dukomeze dusenge tugusengera kugira ngo bohoke ariko ndashaka kuvugana nawe mu byukuri ejo umunsi wejo warufite rendez-vous yo kujya guhura na muganga kubwo ikibazo cy'umugongo ndetse nawe warufite ikibazo cya cancer ufite n'ikibazo hari n'undi ufite ikibazo cyo mumara amara ndetse n'impyiko imana yo mwijuru irihira vugana nanjye ngo ni ngutangariza iki kintu uwiteka agutabaye abadayimoni bari baririye ubuzima bwawe akurinze kugwa mu maboko y'abaganga ndavugana nawe ubona ko iri dene rya kuzengereje mu byukuri cyamunara urabona nta uzayihungira urabona uburyo bwose bwo kugira ngo ubashe kwishyura iri dene inzira zawe zirasa n'izari zifunze ariko ibidashobokera abantu ku mana birashoboka imana irambwiye ngo igutabaye utaraseba amen na asto of eta imana igutabaye utaraseba ndavugana n'uyu mukobwa ubukwe bwe bupfuye inshuro zirenze eshatu nyamara ari muri amerika kandi enosticado of obi esta ubukwe bwawe wabonaga mu byukuri bwasaga naho bugeze ku musozo ariko ugashiduka ibintu bisubiye irudubi ufite amarira menshi n'agahinda ku rwego utakizera umusore ukubwira ngo aragukunda uwiteka arambwiye ngo akomoye icyo gikomere kandi aguhaye urugo rw'umugisha ntabwo ari ikibazo kibizapfuye ahubwo uwiteka akurinze kuzaririra menshi muri izi ngwe eshatu akira kubohoka mu izina rya Yesu ureka dusenga imana data wa twese murengezi sifa kwa mungu kuva mu itangira ry'ibihe mana ni wowe arufa ukaba na omega kukumenya iherezo ry'ikintu mu itangira ryacu amena ngushimiye aba bantu bohoye amena ngushimiye aba bakobwa bohoye uwiteka we ngushimiye izi ngu bohoye duce bugufi ngushimiye iyi miryango wongeye duce bugufi shone mata ko tarasi bene lele kubera ikibazo cy'amahane n'induru zahoraga mu wowe ugira ikirema ndagushimiye ukagikomeza ni wowe ugira icyo ukora kikagaragara ni wowe ni wowe ni wowe gusa ni wowe gusa ni wowe gusa no terebone bohora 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 bakaba bohora babyeyi bohora bakobwa bohora basore mu izina rya Yesu ndahamagara imana ndahamagara imana birukana karande birukana imbaraga mbi birukana abadayimoni birukana abasomo kaya sakutemo role enimayi peko tarasinima mu izina rya Yesu ndahagarika ibi birwara ndahagarika ibi birwara ndahagarika amaguru ndahagarika uburwayi bw'amaguru ndahagarika uburwayi bw'amaso ndakubaho mu izina rya Yesu tuhesheje agaciro imbaraga zose zarwanya gabera tuhesheje agaciro wambuke muri diaspora muri amerika muri congo i burundi tanzania south africa muri sudani mu izina rya Yesu mweretse abari mu bitaro mweretse abarwayi mweretse mwami aba bafite ibirori bitegura gukora ubukwe arakuta bene mazabine mu izina rya Yesu yewe wawera we imbaraga zawe zirakomeye witeka manuka manuka ukoresha ingabo no munini mu izina rya Yesu kuko uri umwami mwiza ubereye maso abagutegereje bose tugufite ntabwo twifuza undi murengezi ijambo ryawe ni itabaza rimurikira ibirenge rikamurika n'ahakiza umwijima senema ya kita tondageza mu nyuma none ko tarasi bene sose notazangina
nyuma mwisina rya Yesu imbaraga zabo zirakomeye mwisina rya Yesu turakuraho urujerero twirukana urujerero twirukana urujerero twirukana urujerero mwisina rya Yesu shote kota mene maya toto ko dore enema mwisina rya Yesu imbaraga zabo zirakomeye ubutware wa nkurondoreka mwami Yesu tubagushimiye kushobora byose uri mwami mwiza ubereye maso abagutegereje bose natwe tugufite ntabwo twifuza undi murengezi turamuhamagaye kora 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 uhereye kera kose uko wahoze mwami tugushimiye n'izina rya Yesu imisozi itararemwa n'isi itarabumbwa uhereye kera kose uko wahoze turasenga aba babyeyi bari baboshe abagabo bari baboshe abasore bari baboshe n'izina rya Yesu turasenga mwami ugirireze igihugu cyacu n'izina rya Yesu ukomeze ufashe ingabo z'igihugu ufashe abashinzwe umutekano n'ubundi kandi nk'uko usanzwe ubafasha imbaraga zawe zikomere n'izina rya Yesu turagushimiye kuko uri umwami mwiza urakoze uri mu ruhande rwacu nta mubisha urakoze uha umugisha impemburo n'izina rya Yesu uha umugisha vita uha umugisha umukozi wawe nawe uri kuri kamera hariya n'izina rya Yesu imbaraga zawe zikomeze kubabaho ndasenze kugira ngo imitima y'abantu ibohoke abafite ibikomere mwami uwo muri nguma urakoze uha umugisha umushumba twicaranye nanjye kandi uha umugisha ineza yawe ikomeze kumbaho n'izina rya Yesu igitonyanga cyo kuri hormone mwami cyongere kudutonyangira n'izina rya Yesu ineza y'Imana ikomeze kutubaho cyene ko tarasini minifo tota kizingeni mora enimaza kizi n'izina rya Yesu urakoze mwami ndafunguje n'izina rya Yesu iyi ko nta kimboye ijya mu biganza bye iyi ngiyi nigemo kandi mwami lasi eneko uravuze ngo wamushyize no mu mutamenwa turagushimiye mwami kuko uri mu ruhande rwacu ikimenyetso twakibonye ukomeze ufungura amarembo y'umugisha tujye tubona mareka bazamuka abandi bamanuka bajyana ibyifuzo bazana ibisubizo urakoze kuri mu ruhande rwacu nta mubisha icyubahiro kibi cyawe none n'iteka ryose mu izina rya Yesu amen.